Nk'ibisanzwe nicyo twiyemeje kubagezaho impano zidasanzwe, nawe irebere uri kureba aba bana ni bato ariko bafite détente, icyo bita détente, barasimbuka kabisa, impano nk'izi ntabwo zikwiye gupfukiranwa, nk'uwo musore mureba rwose, irebere nawe nta gukina nta mikino, abana bafite impano, nawe irebere, barasimbuka rwose ukabona ko ni abana bafite umujya n'injyana, ngaho nawe rwose. Izi ni impano, izi ni impano, izi ni impano bagenzi, izi ni impano, iyi ni impano nyakuri, impano y'ukuri, ni impano zitijanwa. Byiza cyane, byiza cyane, byiza cyane, jugunya! Okay, noneho kuri Inshuti TV uyu munsi wa none ntibisanzwe, kuri mikoro zacu no kuri kamera zacu murabona impano idasanzwe. Dusanzwe tumubona abyina, asimbuka, ni umusiporutifu, mbese nta kintu na kimwe adakora. Ubundi amazina ye bwite ninde? Ese akora ate? Ibintu tubona ni umwana mutoya, turashaka ko atwibwira, noneho natwe tukumva iyo mpano idasanzwe. Reka tumwegere nkuko mumureba kuri mikoro zacu. Komera, komera nyakubahwa. Yego. Ninde turi kumwe? Tuyishimire Benjamin. Tuyishime Benjamin, umwana w'impano zidasanzwe. Ubigenza ute kugira ngo biriya bintu bikorwe? Narabyize. Wabyize, warabyize. Iyi mpano yawe idasanzwe yagiciye mu ishuri, tubwire mu ncamake hano wabyize. Nabyigiye kuri nusa, kuri maison. Kuri maison, kuri maison de jeunes ya hehe? Nyamirambo. Aha, Nyamirambo. Turabizi, tujya tubyumva ngo uri umukozi w'amasiporo, uri umubyinnyi. Basi kubyina ko barabibona ko ujya ubikora, dukubitire siporo nk'ebyiri hano, urabyemera? Yego. Twagiye. Ni umwana udasanzwe, ni umwana w'impano zidasanzwe, aha igihe cyose umutunguriye ahita yinaga. Ubigenza ute buriya? Ninaga nta bwoba mfite. Winaga nta bwoba. None Benjamin, ko tuzi ko izina Benjamin rihabwa abana b'abahererezi, uri uwa kangahe iwanyu? Ni uwa gatatu. Uri umwana wa gatatu, ni wowe muhererezi? Yego. Benjamin, ntutubeshya? Oya. Ubundi tukiganira, uri umwana w'inyamirambo ndabyumva. Ahangaha tugusanze ni ahitwa ngo ki? Muri Labanani. Muri? Labanani. Labanane. Mwa iwanyu haba imineke? Eh? Yego. Okay, ni byiza cyane. Benjamin, tubonye uri umubyinnyi, urasimbuka, ugakora siporo, ugakora n'ibindi. Biriya bintu ukora sibyo? Mu buzima utubwiye ko wabyize. Ninde wundi w'iwanyu ubikora? Papa na murumuna wanjye. Papa we na murumuna wawe? Na Papa wawe na mukuru wanjye. Na mukuru wawe barabikora cyane? Mm. Okay, impano yawe rero turashaka ko imenyekana. Ni iki kintu wasaba abantu bazareba iyi video? Nzabashimira. Wabashimira kujya? Kujya bayireba. Bayireba cyane. Noneho bajye bibuka banakore subscribe kugira ngo impano tuzagere tuzibabaha. Gira ikintu ubabwira cyane. Ndabishimiye. Okay, murakoze cyane. Akanyengezo, Benjamin, akanyengezo. Kubita, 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 tigi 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 tigi, kubita, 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 Benjamin, kubita, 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 Benjamin, kubita, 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 tigi tigi, kubita, kubita. Inyongezo, Benjamin, basezere, basezere, basezere. N'inyongezo, n'inyongezo, n'inyongezo. Bongeze, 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 bongeze sha, bongeze, bongeze. Benjamin, uri umwana w'impano kabisa. Impano yawe niba bayifate, bayikurikirane. Banyarwanda rero, nshuti b'Abanyarwanda ba Inshuti TV, mukomeze mufashe uyu mwana rwose, mumufashe tumushyigikire, tumushyigikire, impano ye igere hejuru kuko turayikeneye, ahazaza niwe.